ikiganiro sangisa kuvurira amahoro ngufashe mu izina rya Yesu. Ndanyamubwire ko turi muri gahunda y'ibijyanye n'umwuka wera. Umwuka wera twasanze ko twemeza iby'icyaha. Twabonye ko icyaha cya mbere n'icyaha kijyanye n'urwangano. Twabonye ko urwangano ushaka kwanga umuntu kubera ko yaguhemukiye, Yesu ukamwanga kubera ishyari, cyangwa ukamwanga kubera amateka, uvuga uti twakuze tutavugana, tutangana, tutavugana, tudakundana, nawe ugahera aho ngaho. Ariko twabonye ko umwuka wera kwemeza icyaha ukaba wakwihana ibyo. Ikindi cyaha twabonye ni icyaha cy'urukundo rw'amafaranga. Urukundo rw'amafaranga narwo twabonye ko bugira nabi, ushaka kwica umuntu kubera amafaranga. Ndetse twabonye n'ubuhamya bw'umukozi w'Imana Pastor Clement Rwigamba twita Dadi. Uyu munsi rero tugiye kureba icyaha cya gatatu, icyaha cy'ubwibone. Ubwibone ni ikintu kibi cyane. Mu Gifaransa no moi, ngiye kumva ko ndihagije, ndikunze, ndashaka kuba imbere, mbese ndashaka kuba imbere y'abandi bose. Ubwibone rero bunyuranye n'ubuca bugufi. Twabonye ko mu by'ukuri Yesu yacaga bugufi, nako tuzabireba ko Yesu yacaga bugufi. Ndetse na Satani mu ijuru ntabwo yasambanye, ntiyicanye, ntiyibye, ahubwo yagize kwishyira hejuru, bituma amanukira isi, acibwa mu ijuru, yishyize hejuru ashaka kungana n'Imana. Ubwo bwibone turareba ko ari ikintu kibi cyane giteye ubwoba. Turabira mu kanya. Ariko mbere yuko dukomeza reka dusenge. Nyagura ku ngoma Mana ishobora byose, tuje imbere tugushima umwanya mwiza duhaye kugana ku ijambo ryawe. Umwuka wera natuyobore, ari njye uvuga, ari n'ukurikiye, twese dufashirizwe imbere yawe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Uko nabivugaga rero tugiye kuganira ku bwibone. Hari amagambo nasomye ahantu ngira ngo nsome amagambo avuga ngo nta mwambaro mwiza wabera umwana w'Imana kurenza uwo guca bugufi. Ni umwambaro ngo mwiza cyane ubereye umwana w'Imana. Ndagira ngo rero turebe amasomo cyangwa text. Ndagerageza kugira abantu babiri banyuranye cyane. Turageranya umwami Sawuli. Umwami Sawuli ni umwami wa mbere w'Abayisiraheli, kuko muzi ko Abayisiraheli mbere bakiri muri mbese Imana yari umwami wabo. Ariko baza kugira bavuga ati no, natwe turashaka umwami, turashaka kumera nk'abandi, turashaka umwami. No se Imana turashaka umwami. Imana iri batoranyiriza umwami Sawuli. Sawuli turareba ko yaraciye bugufi pe, atoranywa, Imana imutoranya, Imana yamutoranije nk'uko tubisoma. Usomye Samweli wa mbere igice cya 9, ubona ukuntu mbese indogobe za Sezeri zazimiye, ajya kuzishaka, aza guhura n'umuhanuzi Samweli. Umuhanuzi Samweli rero Imana yambwira ati nuriya nusiga amavuta n'igiye kumwana mu murimo w'Abayisiraheli. Noneho arabimubwira, gusa ndanga gutakaza umwanya munini mpasoma, ariko washaka kwasoma ni muri Samweli wa mbere igice cya 9 guhera ku murongo wa mbere. Wagera kuri 15 ukabona ukuntu bahuye, akamubwira ati uri umwami, uzabwame, mbese akamusiga n'amavuta. Ariko reka mpasome. Ariko nayo mbabwire tutaranakomeza ko tegura iki cyigisho nagiteguranye agahinda kenshi. Hari n'igihe nageraga nkarira, ubundi simpfa kurira gutya, ariko numvaga mfite agahinda ndeba ukuntu ubwibone butumaze n'abitwa ngo turi abakozi b'Imana. Reka rero nsome mbere kuri 20. Nabwiye ko nyine ubwo Samweli agiye kubwira Sawuli ko agiye ku mwami. Kandi rero iby'indogobe ibyo zimaze iminsi 3 zizimiye, ntiziguhagarika umutima, zarabonetse. Mbese n'igikundiro byose byo mu Isirayeli bibikiwe nde? Si wowe se n'inzu ya se yose? Maze Sawuli aramusubiza ati, abwira umuhanuzi Samweli, mbese si ndi umumenyamini wo mu muryango muto w'Isirayeli? Kandi si inzu yanjye siyo iri hanyuma y'ayandi mazu yose
y'Ababenyamini? Niki gitumye umbwira bene ibyo? Hano nagira ngo umbwire ngo hano Sawuli yaraciye bugufi cyane, azi ko rwose navuga ko nta gaciro kanini afite, yari umuntu uciye bugufi cyane. Dukomeje tukareba tukagera muri Samweli wa mbere igice cya 10 umurongo wa mbere, turabona ko yageze amusiga amavuta. Nuko Samweli yenda imperezo y'amavuta ayamusuka ku mutwe, aramusoma, aravuga ati, mbese ibyo sibyo byerekana ko Uwiteka akwimikije amavuta ng'umutware wa gakondo ye? Hano Sawuli yari umuntu uciye bugufi, Imana yamuhisemo, yohereza umuhanuzi wayo Samweli amusiza amavuta nk'umwami wa Isirayeli. Ntabwo ari ibintu yari ipapiri rwose, Imana yari yamuhisemo. Reka rero nanone dusimbuke tugere kuri Samweli. Ndacyari ukuntu Sawuli yaraciye bugufi cyane kugeza ubwo ngubwo. Reka turebe Samweli igice cya 19 umurongo wa 16. Niho yagiye ahura na se wabo, ntabwo mpasoma ariko nyine ni Samweli wa mbere igice cya 10, reka mvuge kuri 16. Se wabo aramubaza ati, yahuye na Sawuli ati, se byagenze bite? Mudate twahuye n'abamenya n'umuhanuzi Samweli, ati yambwiye ko indogobe za papa za data zabonetse, ati nta kindi yakubwiye. Reka rumva ukuntu yamubwiye hano kuri 16. Sawuli asubiza se wabo ati, yatweruriye ko indogobe zabonetse, ariko amagambo y'ubwami Samweli yavuze arayamuhisha. Yari gushaka kugenda yirata ati rwose yansize amavuta n'abayunzi mwami wa Isirayeli, ariko yaricecekera aramuhisha. Kugeza ubu Sawuli aciye bugufi cyane, n'umuntu uciye bugufi rwose. Ariko noneho reka turebe ukuntu Satani akora. Wa muntu uciye bugufi cyane avuga ati n'umuntu uciye bugufi. Reka turebe noneho dusimbuke tugere muri Samweli wa mbere igice cya 13, turebe guhera kuri 14, usomye kuri 14. Ni igihe Sawuli aho kugira ngo bagomba gutanga ibitambo. Reka nsome guhera kuri 11. Samweli aramusubiza ati, ibyo yakoze ni ibi. Yaratambiye aho kugira ngo arindire. Ubwo Samweli nyine Sawuli yageze mu mwami wa Isirayeli rwose, arayobokwa, umwami nyine wa mbere wa Isirayeli, aza kwishyira hejuru, ubwibone buraza, atangira kumva yakomeye, ngo yari n'umuhungu w'igihangange. Ubwo rero aho gutegereza umuhanuzi, ntabwo yari afite, yari umwami ariko ntabwo yari umutambyi, yari umuhanuzi, no. Yari afite inshingano zo gukorera igihugu, ariko ntabwo afite inshingano zo gutamba ibitambo. Noneho atamba ibitambo, noneho Samweli aza kuza. Sawuli aramusubiza ati, namwe ibi wakoze ni ibiki? Ibyo wakoze ni ibiki? Niko hano handitse mu gice cya 11. Sawuli aramusubiza ati, nabonye abantu banshizeho batatana, nanjye ntiwaje mu munsi wategetswe kumvara. Aho kugira ngo yemere icyaha cye, atangiye gutera ibuye nde? Umukozi w'Imana Samweli. Ati nawe ntiwaje. Iteka niko Satani akora, umwana w'umuntu ntabwo ajya yemera ikosa rye. Yavuga ati nakosheje, natanga igitambo ntabyemerewe. Ariko ni wowe byatewe nawe niwe utaje rero. Niyo mpamvu insanganyamatsiko byose ivuga ngo umwuka waratwemeza icyaha. Hano murabona ko uyu nguyu kugira ngo ace gukora gutyo ni wowe utaje. Kandi Abafilisitiya arimo kwisobanura muri make. Ikintu cyo gutaca bagufi, aho kugira ngo yemere ikosa utangiye kwisobanura. Ni kimwe mu bimenyetso bigaragara ko udaciye bugufi. Atangira kwisobanura. Noneho dusomye kuri 13, kuri 13 niyo maze gusoma, ariko reka nsimbuke ndagenda ntanga ingero z'ukuntu Sawuli yahindutse cyane, wa muntu uciye bugufi yabaye umwami yakomeye, atangiye kwishyira hejuru. Ubwo baramwogeje umwami wa mbere muri uko byari bimeze. Reka dusimbuke tugere kuri Samweli wa mbere igice cya 15. Usomye ku murongo wa mbere ukagera ku wa 9, turabona hahandi Imana yabwiye Sawuli ngo nagende arimbure Abamaleki. Tugenda uzabarimbure n'amatungo yabo n'umwami wabo, ntazagira ikintu na kimwe gisigara cy'Abamaleki. Amagambo y'Imana yarasobanutse rwose.
niko usomye Samweli wa 15 ubwo wa mbere kugera kwa 9 birasobanutse cyane. Ariko ntabwo ariko yagize, ahubwo yaragiye intama nziza, ibintu mbese by'agaciro abona bisa neza cyane barabibika. Ntiba arasuzugura muri make, n'umwami ntibamwica, ntindagira ngo ajya mushinyagura simbizi. Noneho usomye kuri kureka nsome ku 11 cyangwa mpere ku 10, bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli aravuga ati nico Uwiteka mu ndebe yo yarobanuye Sawuli amwimikisha amavuta, ariko Sawuli yamaze guhinduka yigize nabi. Imana babonishije icyatumye nimika Sawuli kuko yateshutse akanga kunyoboka ntasoza amategeko yanjye. Samweli abyumvise ararakara, akesha ijoro ryose atakambira Uwiteka. Mwanyumvire namwe, Samweli yari umuntu w'Imana. Samweli amara ijoro ryose atakambira ko Imana dore n'umwisirayeli, n'umwami wa mbere w'Isirayeli, dore ngo ijoro ryose atakamba. Tweze mu minsi yashize twabonye ikintu cyo kurara, kugira umutwaro w'ikintu gusengera. Maze Samweli azinduka kare mu gitondo ngo ahure na Sawuli. Babwira Samweli bati Sawuli yasohotse i Karumeli kandi yishingiye urwibutso. Mumbere namwe, wa muntu yumvise akomeye yishingiye urwibutso, nuvuga ngo mbese nk'umonima, nkuvuga ati kiriya kintu abantu bagiye n'inzaba napfuye ariko kizahoreho iteka ryose, bagiruka ko nabaye umwami wa mbere wa Isirayeli, yishingira urwibutso kandi amaze gusuzugura Imana. Nyuma arahindukira arakomeza amanukana i Gilugali. Hanyuma Samweli asanga Sawuli. Sawuli aramubwira ati Uwiteka aguhire. Mwanyumvihe, atangiye kwitanga mu manyama, niko bavuga mu Kinyarwanda, atangiye gutangurana. Sawuli arambwiye ngo abwiye umukozi w'Imana Uwiteka aguhire, dore nashohoje itegeko ry'Uwiteka. Muranyumvira? Ntabwo azi ko Imana ireba byose. Reka nkubwire umukozi w'Imana wo kuri iki kiganiro, ndasaba Imana ngo wige guca bugufi. Nabwiye ko nateguraga ikiganiro ufite amarira mu ndira, harya amarira yashokaga ndira, sinjya nkunda kurira. Ariko nareba ukuntu ubwibone butumaze, nareba ukuntu kumva wagiye hejuru, baguhaye amazina. Ubwo niko umwami wa Isirayeli wa mbere nyine birumvikana ukuntu baramufashe, nawe bimujyamo biramuzamura. Ye baba we, ndagira ngo twiye guca bugufi. Ati nashoje itegeko ry'Uwiteka. Samweli aramusubiza ati ariko uko gutama kw'intama kunza mu matwi no guhogerera kw'inka numva bigenda bite? Sawuli aramusubiza ati bazivanye ntabwo ashaka kwemera icyaha cye. Bazivanye mu Bameleki kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe. Bayumvira, nizo gutambira Uwiteka Imana, nta nubwo ari Imana yanjye, reka da. Nese ko yamuje ku cyarikoze. Iki kintu gutemera icyaha kiratumaze. Hari abavuga tusanze umuntu arimo kwiba ibishyimbo, arimo kubiyora, ari yavuga ngo naraguko yageze iwawe wateze. Kwemera icyaha ni ikintu gikomeye cyane. Naho ibindi byose twabirimbuye. Umva nawe arimo kugeza ubu ntabwo aremera icyaha. Nuko Samweli abwira Sawuli ati boretse nanjye nkubwira ibyo Uwiteka yaraye ambwira ijoro. Aramubwira ati ivugire. Babonye byarangiye. Samweli aravuga ati ivugire, mbese nubwo wigayaga kera ukiciye bugufi, ubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Isirayeli. Imana ikoresha abantu baciye bugufi. Twasomye ijambo rivuga ngo ni ijambo mu myanzi sinzi wari we, ngo nta mwambaro wabera umwana w'Imana nk'umwambaro wo guca bugufi. Ariko ikibazo ni iki? Imana iragukoresha, amara kugukoresha ukishyira hejuru ukirata. Mana yanjye, ntiwigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Isirayeli. Uwiteka ntiyakwimikisha amavuta ngo umwami wa Isirayeli, kandi akagutuma muri urwo rugendo akakubwira ati genda urimbure rwose b'abanyabyaha b'Abameleki ubarwanye kugeza aho bazashirira. None se niki cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubitira iminyago ugakorera ibyangwa ugakora ibyangwa n'Uwiteka? Sawuli aramubwira ati ariko kumvira numviye. Muranyumvira namwira, inka zingizo yazizanye, intama yazizanye, umwami wa Gagi yambuye ukumvira numviye. Mana yanjye Uwiteka, numviye Uwiteka, nagiye muri iyo nzira yanyoherejemo nzana Gagi nishaka twarekera hano. Biteye isoni n'agahinda. Wagiye wemera icyaha bakubwira ukemera.
reka nsibuke gere kuri 27. Reka nsibuke gere kuri 27. Nuko Samweli ahindukira, ubwo bakomeje bakiganira bacyumvugana agiye kumvisha ko yakoze icyaha. Nuko Samweli ahindukira kugenda, donc Samweli amaze kumubwira agiye kugenda, Sawuli asingira ikinyita cy'umwambaro, muranyumvira. Abantu b'Imana barabubahaga, ahise amufata no kumufata ku ngufu avuga ati arancitse aragiye. Umwambaro uracika, umwambaro w'umutambyi w'umukozi w'Imana, umuhanuzi Samweli uracika. Samweli aramubwira ati Uwiteka nawe aguciye ku ngoma ya Isirayeli uyu munsi, ayihaye umuturanyi wawe ukuruta. Ibere Isirayeli amaboko ntibeshya kandi ntiyihakana, kuko atari umuntu ngo yihane. So aravuga ati naracumuye. Umva noneho arabye masanze byarangiye ati naracumuye, ariko none mwumve igitangaza rero, aremera noneho ko acumuye. Ariko none ndakwinginze unyubahirize imbere y'abatware b'abantu banjye n'imbere y'Abayisirayeli, tugarukane kugira ngo nsenge Uwiteka Imana yawe. Munyumvirira ati naracuba, ati noneho tujyane babone ko ndi kumwe nawe unyubahishe. Oh la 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 la. Hano rwose bijya binteragenge iyo mbona abantu b'abakozi b'Imana ngo n'abakozi b'Imana, nibyo ko Imana bari abahisemo. Samweli Imana yaramuhisemo imwimikisha amavuta. Ariko murabona ahantu ageze. Ndibuka rimwe nari ahantu haje imyaka runaka, hari umuntu twari duturanye yari yantumiye bagiye kumupase mu rusengero runaka, simvugurwa ariko ndagenda rongeye. Noneho ko bari bagize umunsi mukuru, batumiye umukozi w'Imana uvuye hanze mu gihugu cy'Afrika. Noneho rero yari n'umudamu wari batumiye hanze. Noneho wa mupasiteri w'urwo rusengero nagiyemo bakirimo guha abantu bupasitoro, aza kumwakira rero, aza kwakira umukozi w'Imana wari uvuye hanze w'umudamu. Ati umudamu rero murebe, ati mu gihugu cyarakomeye we, atarakomeye biteye ubwoba. Ati agenda mu modoka, ati n'umugabo ntabwo wicarana muri iyo modoka. Munyumvire nawe avuga ukuntu akomeye pe, njye numvaga binteye isoni. Ati mbere afite n'abayisikoti n'ibiki byose, ati umuntu amurabukete, ariko ni umuntu ukomeye cyane. Ikintu rero cyambabaje, wa mudamu bagezeho bamujambo aravuga ati mwebwe kandi byatoro riciriritse bataranangiza hakiri ibintu bikenewe yo mu nyubako, ariko hari ibintu byari bikenewe. Noneho ati rero mwabantu mwe nabagaye rwose, ngibyo amagambo yanjye ariko niko yavugaga. Ati mwebwe pastor wanyu agende mu kamodoka nk'akangaka kameze kuriya koko. Ati yeye, ati biteye isoni. Ati umukozi w'Imana rwose mukwiye kumushakira imodoka nziza, mukwiye kugira gute. Nge numvaga wa mukozi w'Imana naza guhaguruka nyiri urwo rusengero rwabo ari buvuga ati no, iwanyu muri ku rwego runaka, mufite ubushobozi runaka, twe turakiyubaka, ntabwo turagezwa n'ibyangombwa, twifitemo abakene benshi. Ariko naratangaye cyane, ahagutse aravuga ati ubwo rero haraza kujyaho komite yo kugura ya modoka y'igitangaza. Narumiwe. Navuze nti Imana, uyu muntu icyo afite mu bwonko bwe n'imodoka nziza, afite abantu b'abakene nk'aba ngaba, harimo nenda n'abashomeri, harimo nenda n'abantu abana batiga, ngo arashaka iyo modoka. Ye baba we, numvise mbaye shoke, numvise ngize agahinda. Hari akakuru mperutse gusoma nivo hanagasomye, menyane nagasubye cyangwa umuntu yakamwe sinibuka rwose, hari ibyo mba nasomye, hari ibyo nabwiwe, ariko ni vuba aha ngo sinzi umupasiteri rero w'ahantu runaka, sinzi igihugu cyari cyo, ariko ngo arafite akamodoka gashaje. Ngewe nibakabona numvaga ari nk'akavuyo kakandi ka kera gatoya, mbese akamodoka gato gashaje ariko kagenda. Noneho ngo abizere bakamubwira ati se wowe washatse indi modoka rwose, twagushakira imodoka toya, imodoka ngiragenda aho ushatse kugenda igezayo rwose, tugira ibindi, dore hari ibindi byo gukora no gukora, woya iyo modoka rwose sinyikeneye, iyanjye mfite irampagije ndayigendamo. Abantu barakomeza ati ariko se ko abakozi Imana bafite imodoka zimeze kuki wowe. Noneho baza kumurusha imbaraga rero, barayigura nyine, nta ruhare yarigizemo, barayigura barayimuha ayijyamo. Sinzi iminsi yayimara nyine, rero mu munsi wa mbere sinyibuka niba ari icyo ibyo ari byose, ya modoka ngo yaragiye ikora accident ishiraho, ariko avamo ari muzima.
aravuga ati mureba amafaranga yapfuye ubusa ngo ndashaka imodoka y'igitangaza. Bibabera isomo rero. Icyo navuga rero umukozi w'Imana wo nkurikiye, menya ngo Yesu yaraciye bugufi. Hano turabona ko Samweli yatangiye bambaye, Sawuli yatangiye aciye bugufi cyane rwose, ariko amaze kuba umwanya yakomeye, umwami yakomeye, turabona ko n'umukozi w'Imana ntiyamwubahaga, ahubwo yamusize amavuta, yahise ahinduka. Biriya bintu by'iryohero duha abakozi b'Imana, twabita ba kanaka, twaza Bibiliya, twatwaza telefone, twabashyira hariya hejuru hariya, no ugasanga byabaye gutyo. Ni ikosa rikomeye cyane mwamukora, tuba dukora. Nanjye nishyira umupasiteri wambatije yitwaga Verno, Kinshasa baramuzi. Yari umupasiteri w'umusuwisi, ariko umusenari muri Amerika. Yari umuntu uciye bugufi cyane, yapfuye muri 2011, afite imyaka 79. Abasore rero yatreningaga kuzaba mapa, mbese kurya mu itora. Haba hari abapasiteri bakiri batoya, bamwe barekoraga stage, mbese bazakomereza umurimo w'Imana aho ngaho. Noneho iyo umwe muri bari bagabwirije neza, abantu ati yo wakoze cyane, yo umukozi w'Imana. Yaravuga ati yararakaraga, mwinyicira abana, muratuma birata, muratuma bazishyira hejuru, itegwa sa cyo kintu kirwanye. Reka mbabwire bene data, nta kintu kibi nko kumukozi w'Imana kwishyira hejuru. Dadi muramuzi, uri watanze ubuhamya, duherutse ku bari mu cyumweru twavuganaga, nimenya n'ejo bundi dahera, n'ejo busibye ejo. Ambwira ko umusizi umupasiteri bavuganaga, atari ko dore maturo yacu rwose ntabwo ufite abantu benshi, turi bake cyane. Noneho rero baza kugira Rwanda ati se ubundi umurimo ni uwacu, ko umurimo ari uw'Imana. Umurimo ni uw'Imana. Niba yemeye ko ushumba, mwite gushumba, uyobora abo bantu 30 cyangwa 40 cyangwa abandi afite ibihumbi bingahe, nabe Imana ubwo yenda urimo kubitaho, ni nako bimeze. Nkurikije nka Dadi niwe numva nzi cyane. Ubwo rero ntabwo ukwiye kuvuga ngo niyo wangu tugatorokanye ntigakura. Shima Imana kura ko yagutoranije, nushaka kuyobora 2 cyangwa 3, ariko bayoborwe neza, bazabatahaje kurenza ko wabebera abantu 8 10, ariko ubarishyize hejuru ugenda uvuga ngo ngehito ye baba we uteye ubwoba. Reka twe guca bugufi, kuko murabona Sawuli ukuntu byamugendekeye. Sawuli tubonye ko ari umuntu wishyize hejuru cyane, abwiye yaracuma, ariko abwiye ngo nyubahiriza, reka noneho tugende ku muntu unyuranye nawe cyane. Reka tujye ku muntu unyuranye nawe cyane, turebe umwami Dawidi uwageze akamusimbura. Umwami Dawidi turebye muri tuzi ko umwami Dawidi Imana yamuhisemo, yari umushumba, aragira intama za se. Noneho rero aza kuzaba umwami w'Abisirayeli, simbitindaho kubera n'umwanya. Ariko dusomye muri Samweli wa mbere igice cya 13, igihe n'ubundi Imana yari imaze kubwira Samweli ko muvanyeho amaboko, dusomye 13-14, Imana ivuga ko reka masome, ariko noneho ubwami bwawe, donc ni Sawuli ubwira Sawuli, ni Samweli ubwira Sawuli, ariko n'ubwami bwawe ntibuzagumaho. Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nk'uko umutima we ushaka, kandi niwe Uwiteka yashyizeho kuba umutware w'ubwoko bwe, kuko utumviye icyo Uwiteka yagutegetse. Dawidi yari umuntu uciye bugufi cyane. Turareba amasomo ya Bibiliya amwe ajyanye nabyo. Mbese niyo turebye ya Zaburi 51, igihe yaraguye mu cyaha, yari umwami ukomeye, yaraguye mu cyaha cy'ubusambanyi n'icyo kwicana, ariko ikiza aravuga ati ntabwo tubasoma, ariko turazinza 51, ati mu byaha ni mu mama yambyariye, ndi umunyabyaha. Donc arirataka, ari umuntu uzi guca bugufi cyane. Nta kintu cyiza twabonye ko nta mwambaro mwiza n'umwe wabera umwana w'Imana nk'umwambaro wo guca bugufi. Hano tubonye ko Dawidi ngo ari umuntu nk'uko umutima w'Imana ugize gute ushaka. Reka turebe muri Samweli wa mbere igice cya 24, Samweli wa mbere igice cya 24, turimo kurigenda tureba
ukuntu Sawuli bambe Dawidi yari umuntu w'Imana. Igice cya 24 umurongo dusomye ku murongo wa mbere tukageza kwa 17 na ahantu tubona donc Sawuli akomeza kugenza Dawidi. Ni hahandi muzi ukuntu byabaye. Dawidi kubera ishyari twarabibonye mu minsi yashize tubona ukuntu ishyari ryatumye Sawuli, umwami Sawuli yanga Dawidi cyane kandi amufitiye akamaro. Abakurikiranye umwana yibonye yamugira akamaro kwinshi, aramucurangiye, yajyaga ku rugamba akanesha ingabo z'abanzi, yarayishe mu Filistia, yari umukwe we, yari umukwe wa Sawuli. Ariko ibyo byose kubera ishyari abirengaho, aramwanga, aragenda amugenza, aramukurikirana, agiye kwihisha. Noneho rero aza ku ahantu bamunyi ba Sawuli bari Dawidi bari mu buvumo bamwihishe, aza kwinjira mu buvumo atazi ko arimo. Donc umwami Sawuli yinjira mu buvumo Dawidi arimo, none hari gushaka kumwica kuko abagaragu be umuntu ugiye kwiherera kwitunganya hariya ntabwo baganye n'abagaragu be. Dawidi akata ukinyita ku mwenda w'umwami Sawuli. Noneho rero arangije arambwira ati ntabwo nakwica, ati uri uw'Imana yimikije amavuta. Uwasha gusoma ayo makuru yayasoma muri Samuel wa mbere igice cya 24. Ariko turabona ko yagize, reka tusome ku murongo wa 7 wonyine, cyangwa mbere kwa 7 abwira abantu ati Uwiteka ndinde, bari bashatse kumwica, Uwiteka ndinde kugenza nya umwami wanjye no kumwica. Wa muntu urimo kumuhiga ashaka kumwica, Uwiteka yimikije amavuta ngahangara kumuramburaho ukuboko kwanjye, kandi ari Uwiteka yimikije amavuta. Mu ndebere namwe arabona n'umwicanyi, ni umugome, arashaka kumwica, ariko ati aracyamwubashye. Murabyumva? Washa gusoma makuru yose, yasoma igice cya Samuel wa mbere cya 24 yabona ayo makuru yose. Ariko najya mbwire ngo aracyamwubashye, aciye bugufi cyane. Noneho ahantu hatangaje cyane Dawidi yari umuntu nk'uko umutima w'Imana ushaka kwera. Dusomye muri Samuel wa 2 igice cya 16, reka turebe ukuntu wa muntu ubwo yageze aho. Rero ntabwo mpasoma kubera umwanya, ntabwo nasoma byose. Mbese Dawidi yageze aho umuhungu witwa Absalom, umuhungu yibyariye, ashaka kumukora kudeta, ashaka kumuhirika. Dawidi mu by'ukuri Dawidi umwami wa Israeli yose, yari kina yose igihugu cyose. Rero ntabwo rero mu by'ukuri Absalom yari kumunanira. Donc Dawidi ariko ntantu ari kugaya Dawidi ko arwanyije umuhungu we, ariko aremera ati sinjya kwica umuhungu wanjye, sinjya guhangana nawe. Aremera ava mu bwami, arasohoka, ajya arahunga, aragenda. Mu ndebere namwe acishwa bugufi. Ndebera kubona umwana wibyariye ari we ukwirukanye ku bwami, ugahunga kandi wari umwami wimikijwe amavuta, uzi neza ko Imana yagushyiriyeho isiganza cyayo, byose byarasohoye, uri umwami. None umuhungu wawe araje arakwica, wanze guhangana nawe, uragiye. Dawidi, reka nkubwire umukozi w'Imana cyangwa umuntu w'Imana cyangwa umwana w'Imana, hari igihe Imana yemera guca mu bintu byo gucisha bugufi, kugira ngo nyine uce bugufi umenye ko Imana ari igomba gushyirwa hejuru, utazabaho nirata. Ntabwo umuntu akwiye kuvuga ngo nakomeye nagize gute, ko umwana w'umuntu akwiye kumva ikintu cyose cyatuma yishyira hejuru yake. Reka rero turebe ayo makuru muri Samuel wa 2 igice cya 16. Reka ndahera kuri 5 ngeze ku 13 ndahasoma kuko kugira ngo twumve ibyo ari byo. Shimeya tuka Dawidi, umwami ageze, donc yarimo guhinga umuhungu we, donc yarahunze, yaragiye bayinze, aragenda yihishahisha. Umwami Dawidi ageze Bahurimu, abona haturutsemo yo umugabo wo mu muryango wa Sawuli, wa mwami ari umuryango wa Sawuli witwaga Shimeyi. Urumva nyine yari bari nkaho ari abanzi. None ashaka, ntabwo Sawuli yari akiriho, ariko yari mu muryango we. Witwaga Shimeyi mwene Gera, arasohoka azamutuka, aratinya gutuka umwami w'igishwa amavuta, umwami Dawidi wari ukomeye cyane. Atera Dawidi amabuye n'abagaragu b'umwami Dawidi bose, kandi abantu bose n'abanyambaraga bose bari bamukikije iburyo n'ibumoso. Wa mugabo Shimeyi wenyine mu mugore nama.
Shimeyi aramutuka ati genda wamwicaniwe wa kigorigiwe mundebere namwe umwami wa Isirayeli Dawidi umwami w'icyubahiro ukomeye umuntu uraho ugenda wenyine gutya mu nzara avuga ngo aramutima ati kumwita ikigori mana yanjye ese wakwisi ku kigori wowe umeze niba kweshe se umeze Uwiteka yakugaruyeho amaraso y'inzu ya Sawuli yose wizunguriye ugatwara kandi muzi ko nta ruhare yabigizemo pe none Uwiteka yagabiye Abusalomu umuhungu wawe ubwami bwawe kandi dore nawe uzize igomwa ryawe kuko uri umwicanyi mana yanjye Abishayi mwene Seruya abaza umwami ati yari umusirikare ukomeye cyane ariko niki gituma tureka iyo mbwa y'intumbi agatuka umwami databuja ndakwinginze reka nambuke muci igihanga cyari gushoboka rwose buriya muntu nta n'intwaro yaranafite ntabwo ari umusirikare yagendeye wenyine mu kibuga umwami aravuga ati mpuriye he namwe yemwe bene Seruya arantuka mu nyumvire ahantu hakomeye cyane ndagira ngo nkurikiyeho ko abyara ndakwinginze aya magambo yumve neza iha agaciro aramunuka arantuka kukwiteka ariwe wamubwiye ati tuka Dawidi cyangwa Uwiteka yabyemeye none ninde wabasha kumubuza ati ariko ibyo bitewe n'iki maze Dawidi abwira Abishayi n'abagaragu be bose ati murareba uko umuhungu wanjye nibyariye agenza ubugingo bwanjye mundebere mbega guca bugufi mbese uwo mu Benyamini ntiyarushaho nuko nimumureke yitukire kuko Uwiteka yabimutegetse ahari Uwiteka azareba inabi ngirirwa kandi Uwiteka azanyitura ibyiza kubw'iyo mivumo yakamvumye uyu munsi nuko Dawidi n'abantu be bakomeza inzira Shimeyi nawe aca mu ibanga ry'umusozi amwitegeye agenda amutuka umugenda amutera amabuye n'umukungugu mana yanjye hanyuma umwami n'abantu bari kumwe nawe bose bajya muri Efurayimu basebya umujinya wari bagenda ku mujinya wabishe ariko bari bazi ko Dawidi nawe adakina ntabwo ari kwampongeye kumuca igihanga nawe na Dawidi yari kumuca igihanga ariko n'ibisimbizi ariko yari ko atari kumushinja ndibura ko bagiye bijujuta bababaye bafite umujinya ariko Dawidi we mbega guca bugufi ntawabona icyo avuga umwami wimukijwe amavuta hano rero ndagira ngo mbwire mwene data wese iyo bakuvuze iyo bakubeshyeye iyo ucijwe bugufi ese iyo ukoze igifuti urarudasinzire reka mbabwire Imana igenda itwigisha kera iyo nabaga nakoze igifuti reka nivugire igifuti icyaha cy'Imana ihita ikwabarira rwose ariko reka hari igihe ukora ikintu kitari icyaha ariko cy'igifuti kiri aho ukabona wafashe besita mbese igifuti reka giti igifuti noneho mwakomeza byiga ngo kuza yo Mana kuki nagize gutya we yo kandi mata n'icyaha mu by'ukuri none bikambuza amahoro ariko nasanze ari n'ubwibone bundimo ese yo nkoze igifuti ko n'ubundi n'umunyamakuru ko ndi umuntu ko mfite kamere y'icyaha ko ndi umunyantege nkeya ko rwose njyavuga ngo konsolata n'ukonsolata bwanjye nkoze igifuti nibabangaye baseke birakwiriye yes birakwiriye rwose ubwo rero koko nge ndiki ngo mvuge ngo bansetse bangaye nyine ndi umuntu wo kugabanya nose ko ariko nakoze amafuta ubu rero nanditse ahantu hari liste y'ibintu nyasengera nanditse bande ngo niba nakoze ikintu gituma ncishwa bugufi njye mushima kuko urimo kunyisha guca bugufi ko niba ari ikintu nanga Mana yanjye kuba nge ntandi ejo nahoze ngana n'abantu n'abashyitsi twari dufite twase ubwibone bati no y'umuntu bavuze ati no y'umuntu abibone ntibazabona Imana ndabona nyamara conclusion nagezeho cyangwa umwanzuro nagezeho nuko buri muntu wese nibyo nivugira afite doze cyangwa afite uburyo yakwibona uko bungana kose yego hari abafite ubwibone burebure cyane n'ubuce ariko buri muntu wese muri we haba iyo tendance yuko bagushimye yuko bagugize gute ukaba wakumva wishyize hejuru ubwo rero navuze ngo Mana mpora nsenga Mana nge nabwo rero nta kintu cyatuma sinzikora cyatuma nikira hejuru simbizi ngo umukecuru usanzwe uri aho ngaho w'amafutura aho nyine ariko nyamwe ngo Mana uramutse onye nishyira hejuru nahitamo gupfa ndarabwo ndatana byumve kuko kwishyira hejuru
ni ibintu tukwiye kurwanya buri munsi. Nyangira agahinda nabwiye ko ntegura ibyigisho cyane cyane mu gitondo nariraga ndeba abantu hari abakozi b'Imana boroheje bahoze baciye bugufi, none babaye ibihangange biteye isoni, biteye agahinda. Umuntu akwiye kumva ese Yesu baramunaniraga. Ntimuzi ko Yesu yogeje ibirenge bye by'intumwa ze bari abanyabyaha? Yesu yogeje ibirenge by'intumwa ze. Yesu yasangiye n'abanyabyaha. Yesu ntabwo babaze kubisangira n'abanyabyaha n'abafarisayo. Ndaza kugenda ariko yaraciye bugufi. Hano rero turabona ko Dawidi yari umuntu uciye bugufi cyane. Aremeye yaramututse, agiye amutuka we aciye bugufi. Nta kintu cyiza nko guca bugufi. Imana ijye ibituba, tujye tubisengera, tutakambe, tugire gute. Aha rero yenda ayo makuru ngira ngo twumvise abantu bahabanye rwose. Twabonye umwami Sawuli ukuntu yatangiye aciye bugufi cyane, Satani akaza akoresha abantu no kumushima akaza kumva yakomeye akigira kugeza igihe Imana imurekeye. Ariko twabonye Dawidi nawe watangiye aciye bugufi, ariko akomeza aciye bugufi. Yari umuntu wemera icyaha. Ikintu rero cy'ikibazo ni uko uyu muntu agize ntabwo yemera icyaha. Ikindi kintu asaba imbabazi. Twabonye gusaba imbabazi. Hari umunyekongo umunyarage bivuga hano witwa Sakira Blaise twabanaga, yari indirimbo ivuga ngo pardon, ngo nakajambo kagufi cyane, ngo ariko kandi gafite imbaraga kurenza andi yose, ngo ariko ngo niryo jambo riruhije kuvuga ku isi. Ushobora kuba narivuze n'ubundi hano. Umuntu rero wishyiraje ntamenya gusaba imbabazi. Kirazira gusaba imbabazi, biba bimugoye cyane. Ariko ntiwakoresheje se kubitasaba imbabazi. Ikindi kintu yewe nicyo nanjye ikintu nkifitemo nyasemanze mu kirwanya. Ugashaka kwisobanura nawe batagusabye ubusobanuro. No, byagenze gutya na gutya kubera ko byari bimeze gutya na gutya. Nta mpamvu yo kwisobanura. Bisi navuze sinzira mu cyo nshaka kuvuga. Mbese kugira ngo batakugaya, kugira ngo batavuga ngo bigenze, ugatangira kuvuga no niba byagenze gutya, ngira ngo murumva kwisobanura uko nshaka kuvuga. Kugira ngo bakurebe neza, bakumve neza impamvu bagize gutya na gutya, impamvu bimeze gutya na gutya. Yewe niyo mutu usembu bwawe urashaka kwitsa iyo defo nabwa ko nyifite, ariko ndimo kwirwanya. Nta mpamvu niba bakugaye bese niba koze ikosa saba imbabazi, ariko agiba ubuzona kwisobanura bitari ngombwa rwose. Icyo kintu numva narikibonye ndimo gusaba Imana mukize ko aba ari ubwibone bw'abundimo, ni kugira ngo nisobanure bakime bumve impamvu nagize gutya na gutya. Oya, hari igihe bisobanura bikwire, igihe bisobanura bidakwiriye, ari ubwibone bukurimo. Umuntu rero ubwibone n'ubundi ni umuntu ubona ko arutama. Mbese reka turebe ku bijyanye n'Imana, kubijyanye n'intuza ku bijyanye ubwibone. Reka none ubwo tumaze kubona aba bantu babiri, reka turebe noneho ubwibone yenda kujyanye n'Imana. Ariko ndeka navuga hari ahantu akenshi abantu bajya bibagirwa Imana yabakuye. Reka dusome mu Guteka kwa kabiri, igice cya 8, gumaze kugira zirangira ebyiri. Ariko usomye Guteka kwa kabiri igice cya 8 haravuga ngo Mose yihanangiza Abayisiraheli. Reka mpere ku murongo wa 12. Numara kurya ugahaga, ukamara kubaka amazu meza ukayabamo, inka zawe n'imikumbi byose bikagira gutyo, mbese ukatega ukagubwa neza. Mpuze yiga reka ngire ku 18. Aho uzibuke Uwiteka Imana yawe, kuko ariyo iguha imbaraga zigukoresha ubutunzi, zikoresha ubutunzi. Bya bintu byose kababwira abantu bose mu mahanga ari impunzi, nta gaciro bafite. Muri kwa bago Rwanda, batambwe mu Rwanda n'ahandi hose burana muziko no muri haraho sinirwa mvuga ibihugu bagiye babirukana, sinirwa mvuga ibihugu. Ariko noneho turi mu gihugu twari abantu baratengamaye, baragize gute, ugasanga rero bibagiye aho bavuye. Reka mbabwire ngo numara kurya ugahaga, ugatekana, ukajya mu mazu, mukajya gute, uramenye aho uzibuka Uwiteka Imana. Ubwo ndasoma 18. Aho uzibuka Uwiteka Imana yawe, kuko ari iguha imbaraga. Ibyo byose Imana iri guhaza. Haleluya.
Reka turebe kandi mu Bakorinto ba mbere igice cya 4 umurongo Bakorinto ba mbere igice cya 4 umurongo wa 4 kujya kwa 8. Haravuga ngo mbese ninde watandukanye n'abandi, kandi icyo mufite mutahawe ni igiki? Kuki waba umwibone? Niba warize amashuri ukagera PhD ukagera hejuru cyane, Imana yaguhaye ubwenge. Niba ufite banki yarakugurije kubaka inzu cyangwa abantu bakayiko simbizi, ni Imana yarikoze, ntabwo ari wowe. Hari abandi bakurusha ubwenge, hari abandi bakurusha amashuri, hari abandi bakurusha ibiki n'ibiki badafite inzu babamo, cyangwa usi warwaye wararembye ari kuba iyo nzu warayubatse cyangwa iyo company ifite. Kandi icyo mufite mutawe ni iki? Ariko niba mwarabigihawe ni igituma mwirata nk'abatagihawe n'ibiki byose ari Imana yakiguhaye. Ca bugufi umenye ko ari Imana yakiguhaye. Reka ture kandi mu Filipe igice cya 2 ni ahantu nkunda cyane. Ntabwo twanabwiye ko Yesu ni urugero rwo guca bugufi, yogeje ibirenge by'abigishwa be, yasangiraga n'abanyabyaha. Ariko mwumva ukuntu hano bavuga mu Filipe 2:5-8. Filipe 2:5-8 hamva ukuntu havuga: mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi, araganduka. Uganduka no kumvira. Mu ndebere namwe Yesu ajya kumvira Imana yawe. Yesu ajya kumvira, yumvira abana b'abantu yari yararemye, kandi araganduka, ntiyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ay'ibyo mu isi cyangwa ay'ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye yuko Yesu Kristo ari Uwiteka bw'Imana ya Data tusihimbazwa. Haleluya. Yesu yaraciye bugufi. Kuki utaca bugufi? Kuki utaca bugufi? Reka mbabwire, donc aho twabonye imibanire mbese n'Imana mu bijyanye no guca bugufi. Mugenzi wanjye nawe ndagira ngo dusomye ni handi twavugaga ko dusomye muri Matayo igice cya 9 guhera kuri 10 kugera 13. Ni handi twabonye ko tukiri ko ukwiye kuba abagenzi bawe. Yesu yarigeje ibirenge by'intumwa ze, niyo mugenzi ukwiye kumwubaha, nubwo waba umufite umurusha amashuri, nubwo yaba n'umukozi wawe, nubwo yaba iki, ariko ukwiye kumwubaha. Yesu bari aba Petero yawogeje ibirenge kandi bari abanyamafuti, na Yuda yamwogeje ibirenge. Aha rero ndayamubwire ngo hari abantu biteye agahinda. Umuntu akaba gusa nasangira na kanaka, ni umuntu Imana yaremye mu ishusho yayo, ni umuntu Imana iziyitaho. Kandi wikandi muri Matayo 25 avuga ngo baba nimwabigiraga n'ijye mwabaga mugiriye. Ndayamubwire rero ngo hari abantu badasangiye n'abantu runaka, ntibakwambara umwenda runaka. Iriya myenda ni y'abantu baciye bugufi. Mbese ni bomwe simbizi, ntabwo ncira abantu nk'iteka, ariko ndayamubwire ngo rwose ukwiye kumva ko uciye bugufi. Umuntu rero umuntu mubone mu ishusho y'Imana, ko Imana yamuremye mu ishusho ye, kandi ko umusuzugura Imana irakureba. Reka no turebe ubwibone bijyanye nanjye na Consolata ngewe bite. Ni koko ijambo ry'Imana dusomye muri Zaburi 39:14 bamo, ndi ikiremwa gitangaje, naremwe mu ndimi z'amahanga bavuga neza cyane, ndi kiremwe neza, mbese naremwe mu buryo butangaje. Ariko se nubwo naremye mu buryo butangaje, ndagenda nkanagira bandi nge nakuze, nge nshimana ko nakuze, ntazi ko twakuze mu muco twakuriyemo, bajyaga batushyira hariya bakatunegura. Reba dore uko gisa, dore uko kimeze. Ni umuco wa Kinyarwanda, ntabwo ari umuco mwiza. Ariko umenye baravuga bati aba bantu badakura bumva ngo muzi ko umukobwa w'inkumi mbese bayimva koko. Twakuze rero nyine badushyira tugwera turi abana ngo dore amazina yacyo uko ameze, dore akantu kose bakakunegura, bakagushyira hariya bakakunegura. Ntabwo mbishima ko ari umuco mwiza, ariko ngiye hari igihe mbishimira Imana. Nakuze numva rwose ndi umuntu usa nabi cyane kurenza ahari abandi bose. Ariko Imana rero, reka rero tugaruke kuri icyo kintu cy'uko umuntu agaragara. Nibyo koko dukwiye kwambara neza tukarinda, ariko se nk'umukristo nkwiye kuyoborwa n'ibigezweho? Ntabwo muzi ko umenya ari mu Roma
igice cya 12 ahavuga ngo ntitushanye n'abiki gihe. Sizana hateguye ariko ndahageze. Abaroma 12 umurongo wa 1 wa 4 ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu y'ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana niko kwikora kwanyu gukwiriye, kandi nimwishanye n'abiki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugire imitima mishya kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka nibyo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ese reka mbabwire, singa y'abantu bipodo bapenye bavuga muti ni umukecuru koko nta nicyo intwaye rwose, wipodo nta vuga ngo ni icyaha, ariko se ntamuke muhanda wone ndasa nini be kuntakaye n'indaya ndi umukozi w'Imana nambaye ibigera hahandi hejuru umunamwe muzi, ubwo se sa neza nk'umukobwa mu kabari ngo ndi umukozi w'Imana? No, please mumbabarire cyane. Ntabwo tugomba kwishanya nayo iki gihe ngo niba bagezeho bakiri imituku n'imihondo mu mitwe nanjye ngo nibyo bigezweho ngo nanjye nibishyireho, niba ngezeho bambare bimeze kugira ngo nibyo nambara. No, reka umukozi w'Imana atandukane n'umuntu wese usanzwe. Reka mbabwire, reka mbaho ubuhamya. Tugera mu Rwanda nari nambaye amahereni na shanete ya zahabu, mfite imisatsi miremire, nta cyakiri muri byo pe, kuko nari umukozi w'Imana, narabwirizaga, nta n'umubwiriza rwose, nta nicyo nishindaga na gito. Ntabwo rero ndimo gutera amabuye abantu babikora, oya, kuko nari umukozi w'Imana ngo ntaye niyo mfite intebe. Ariko noneho tugeze mu Rwanda, kwera ko abitwa ngo nabarokore, nari umurokore icyo gihe, nari n'undi umurokore. Umurokore ariko bien sûr hari umurokore n'umuntu wahuye na Yesu by'ukuri agahinduka agahitamo kurikira Yesu, niko ngiye nyumva. Noneho icyo gihe iyo haba nk'aba evenement muzi ko imirambo yari kiboneka muri famille, haba babonye umurambo runaka twateranye twagiye nko kumwerekeza, nkatangira nkaza nkakumanya nkagusha mu by'Imana. None umuntu akahamagara abantu benshi barokora biri ntabwo bambaraga amabiju, ntabwo bambaraga impuzu. None umuntu akamubona ariko sinaho rakinga avuga Yesu n'ukuntu suryo nibyo bintu wambaye koko, hamba no byenge navuye twarabyambaraga, nta kintu gusa twari gihari, twabaga tubyambaye kandi tukadukijijwe. None ubutaha bikazamira kwa kundi bakamagara ariko se kubyo nibi nubona ukuntu usa yampaye. None hari akanyamakuru twatangiye kwandika twigera hano, ntabwo kakomeje ariko kitwa ngo ngwino nawe turwanye Satani tuba ku Rwanda, ntabwo kakomeje. Ndavuga nzashyiramo article nsobanurire ibyo by'intuza, noneho ngiye gatanga hose, numva nyine bari ntabwo bumva ibyo ari byo, ntabwo azi ko agakiza ni mu mutima. Ariko nzavuga ni Imana ibintu reka mbisengere, mfatiye byo gusenga ni usanga senga no Imana urashaka ko nkora iki, kuko bingewe siyo impa agaciro. Iyi shanete nambaye nubwo ari shanete nziza na n'utunandi magatutoya n'imisatsi nta kintu, ndasenga ndafatwa yo gusenga Imana icyumvira n'icyo nkora. Ese ngiye guhanga meze mpangane ko nahoraga mpanganye cyangwa ngire ndi Imana yarambira ngo byose bivanamo. Abo twasenganaga nasengeraga twatangiye restoration, nasengera muri restoration. Abambazaga nkabwa nifite impamvu zanjye, ubwo rero ntabwo ncira iteka, ariko ngiye nuko Imana yanyuye, ntabwo turi nimero ngo twese dukora ibisa, ariko ndivugira ubuhamya bwanjye ko nasanzeho kugira ngo mbikigusha ku bantu, abantu nivuga ubutumwa be kubwumva ngo kwera ko nambaye shenete cyangwa na boucle d'oreille reka mbivaneho, ariko ubutumwa bw'Imana butambuke. Nayo mbwireho ngo agaciro kanjye suko ngaragara, suko ndi mu bigezweho, agaciro kanjye ni ibindimo kandi mfite inshingano yo kubigeza ku bandi. Haleluya. Ubwo rero reka nkubwire ngo umukozi w'Imana ndagana ku musozo, menye narumbuye bihagije, ariko ndayamubwire ngo uko ugaragara siko kuzakujyana mu ijuru, siko Imana ishima. Uko ugaragara kwiza nukuciye gufuka bro umukozi w'Imana, kandi umurimo w'Imana ukaza mbere y'ibindi byose. Ngana ku musozo rero hari igitabo nasomye kitwa God's Generals, cyangwa yenda mu cyongereza singivuga, cyangwa abagenerali b'Imana cyangwa abagenero b'Imana, umugenerali twese tunzikira. Nuvuga ngo bagiye bashiramwe ubuhamya bw'abantu bakoreye Imana
pe bihanganye mbese byo kwisi byakoreye Imana, bavuga ngo abahanganye kuki bamwe barangije neza abandi bakarangiza nabi. Ikintu cyose cyaje kubaho nuko babaye abibona, igitabo kirahari. Barimo na Abraham, mbese abantu bagiye batangira neza bakarangiza nabi, abandi bakomeje bakazarangiza urugendo rwabo neza. Ndakwifuriza wangurikiye ngo ugerageze, ndakwinginze usabe Imana guca bugufi uve mu bigezweho. Nanjye n'urugamba nkora ho buri munsi mvuga Mana mpaguca bugufi. Twibuke ko Satani nta kindi cyambaye mu jukitse ubwibone. Ndangiza rero ndagira ngo dusenge, ariko n'impamo Imana idushoboze guca bugufi, naho dusanga tumeze nka Sawuli watangiye neza akarangiza nabi, cyangwa abo n'abandi bakozi Imana tuzi babaye abibone bikarangiza babaye abanyabyaha. Reka dusenge. Nyagora ku Mana ishobora byose, tuje imbere tugushima, turaguhimbaza, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ko twitaho ukaduha amahoro, tugushimiye kandi ko ushaka ko duca bugufi. Tubonye amasomo akomeye cyane, reka buri muntu wese akora iki kiganiro yige guca bugufi. Turagusabye Papa kugira ngo umwuka wera tuyobore muri byose, aduhe umwuka wo guca bugufi, bityo tugukorere tunezerewe, tugukorere nta kitutega, tugukorere twivuye inyuma. Tubisabye twize ko tubisabye mu izina rya Yesu, amen.